promosiyo ya Mutzing Gold igeze ku musozo. Ibirori bya tombora nyirizina bizabera muri parking ya Stade Amahoro tariki 24 Kamena umwaka wa 2010 kuva saa 12 z'umugoroba kugeza isambiri z'ijoro. Ibirori kandi bizaca live kuri televiziyo Nyarwanda, Radio Rwanda ndetse na Contact FM. Muzataramirwa kandi n'abahanzi kabuhariwe aribo Kidumu ndetse na The Ben, bose bazaba bacurangira live. Nyabuneka nimuzimye telefone zanyu kuko muzoherezwa ubutumwa bugufi SMS bubamenyesha uko mwitwaye muri promosiyo bijyanye n'ibyo muzaba mwatsindiye. Music, the taste of success.